ninge ndumwe mu bantu bahateje ubwega kuberako nasubije igifaransa n'icyongereza bambaje ndababwira ngo nge ntatangazo ribibuza nasanze ni mwiyaranje mu nkosore y'ugihembwe gitaha ntabyo nzakora nujya gushaka imana ikaguha umuntu ukaba utabona nta cyongereza azi kative ingamo umujyana mu ishuri rizima natakivuguzanga dusoma amagambo y'imana aboneka mu gitabo cy'imigani 24 reka mere murongo wa gatatu ubwenge nibwo bwubaka urugo kansubiremo bibiri ravuze ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka yesa shimwe bakunzi ba Shiro TV turabaramukije mwese aho muherereye turabashimiye abakoze subscribe ndetse namwe mudukurikirana umunsi kundi n'abatari bayikora turabashimiye ariko tubibutsa gukanda subscribe mugakana n'akazogera kugira ngo hatagira ibiganiro byacu bibacika uko tubya prodinze buri munsi rero ntabwo ndi genyine amazina n'ayandi ni Jacques Musonera ariko muri studio ndi kumwe n'umutumirwa wacu nkuko dusanzwe tubigenza reka tukwakire mukozi w'Imana Yesu ashimwe ayimbazwe cyane amazina ninde nitwa Kuradusenge Jean Dodie ndirigo representative wa the Holy Israel Church ya ukaba usengewe ku ye titre ndi muri uyu murimo ndi ndumwa mu kimbo cya Yesu Kristo muri uyu murimo uri ndumwa muri make twicaranye na apotre yego samahirwe rero dukunda kugira kubona abantu baremereye nkamwe cyane ko mfite amakuru yuko uri umwe mu bagabo barimo biga bamaze kugera hejuru mu bijyanye no kwiga bundi wiziki umaze kugera hagana he byibuze twumve mu bigendanye no kuvuga kwiga cyane nuka hani niyo ndi kwiga ngerageza gukombayininga iby'ubuzima busanzwe nkabihuza ndetse n'umusozi nkoreraho w'idini yego mu bigendanye ubwo mu buzima busanzwe hose ndacyari muri maîtrise ndi maîtrise mfite maîtrise mu bigendanye na diplomasi mpuzamahanga nkagira na maîtrise mu bigendanye na bibiliya ariko by'umwihariko nkaba muri doctora muri bibiliya gusa muri bibiliya niho nabashije kubanza ubwo ngwenda naho nyuma yaho nindangiza kwakiriya bibiliya yego nzongera ngaruke no muyo mu buzima busanzwe nibyo ndimo muri bibiliya nyine ubwo mba muri doctora nkaba umwarimu muri yo muri Tinet International y'Abanyamerika yego nkaba n'umunyeshuri muri yo urumva mba muri doctora nkanigishamo nigisha bibiliya nkaba n'umwarimu wa n'umunyeshuri wayo okay muri make ni bibira ni nyanja ngari na uracyayiga imana nta muntu nayimenyera no guhama umuntu azamura ubumenyi ku mwaka ushira umuntu amabwira imana ngo ndushoho kukumenya birenze uko nari nkuze ya mu minsi yashize twabonaga abapasiteri rimwe na rimwe batize nta nicyo bibatwaye rwose ugasanga ariko nshingiye kuri ayo mashuri wize bishobora ko bifashe igihe kirekire wagize igitekerezo gute cyo kuvuga ngo ugiye kwirundura no kugira ngo ukomeze kwiga no gusobanukirwa mu buzima bw'umuntu haba amagace kamwe kitwa amahirwe njye nagize amahirwe aha icya mbere ashingiye ku hantu mvuka ahantu nakuriye yego papa umbyara yakoreraga kuri uyu musozi w'idini njye sinigeze mumenya atari pasiteri nagiye guca ubwenge yahawe inshingano zo kuba umwungeri yazihawe muri 86 ubwo nari naravutse ariko ntaragira ubwenge yego nari nkiri muto naciye ubwenge ari pasti nge simuza atari we kuko ni naho ni imfura ye n'umushumba nyine muri eglise y'inkuru nziza yego ndetse n'uwo nkurikira n'uwo nkurikira bose naho ngaho rero nakuze ntashaka kuba pasteri ku mpamvu zo kugikuriramo nkabibonamo ibintu biri negative cyane kuko nakuze nkunze kubaza ibibazo byinshi mu rugo kubera uyu murimo wa gipastori ingaruka nabonaga dufiteho twebwe speciali nk'abana yego nkura numva ngomba kwiga nkakora akazi gasanzwe ariko nta bapasteri ariko papa umbyara we akabishyiramo ingufu yuko ibyo bintu ntagomba kubitakaza yaje gutaha muri uyu mwaka mu kwa kabiri nibwo yaje kwitaba imana aragenda adusiga kuri uyu muhamagaro nyine uyu nguyu ubwo tuba hari ikintu yagiye adutoza gukunda imana ariko urumva iyo nabaga ndi kwiga kimwe hashaka kugira ikindi nsigaza
icyifuzo ahanini cye yahamaga ambwira ngo niba ugiye muri iki jya muri ibi niba ugiye muri iki jya muri ibi rero kwigaho uravuze ngo mu minsi yashize kwiga kuba pasiteri ntago ntago abantu babihaga agaciro cyangwa ngo babiremereze ariko ndashimira leta y'u Rwanda mu gihe gisa nk'iki yashatse yuko noneho babishyiramo ingufu nusoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa 12 uri buhasanga umugabo bita Petero yari buzapfe ejo ariko bibiri kwereka ngo yari aryamye asinziri yari bupfe mu gitondo sinzi musoni niba utekereza kuba uzi bupfe mu gitondo wowe ukaba uryamye usinziriye ntacyo bigutwaye ahisi yinjira aho civilization cyangwa iterambere ry'igihugu riba ryinjira birakwiye yuko n'abapasiteri habaho kwiga uburyo bwo kugendana n'ahisi igeze kuko nanjye bimwe muri kriteria nk'uko nakubwiye ngo nge numvaga nta abapasiteri wasangaga abapasiteri ari abantu hari uwo ntavuga mu izina ariko nge nzi uwari pasiteri ukajya usanga ubwanwa bwe buri mavuka gutya ari ibintu biri bizarre ukuntu ariko uyu munsi abapasiteri bariga abapasiteri nubwo wenda kugeza kuri uno munsi abantu batarumva umumaro wo kuba pasiteri biturutse ahibihe biri n'ubu ngubu baracyabikonsidera nk'iby'imburamukoro nk'iby'iki ariko by'umwihari ku murimo wa gishumba Bibiliya yarabisobanuye ngo n'uzatekereza kuza muri iyo nshingano azaba yifuje umurimo mwiza ni w'icyubahiro nuko uyu munsi umuntu asiga avuga ngo ndi pasiteri umuntu akagira ngo bifite icyo bipfana no kuba umunyamitwe biturutse yuko abantu bagenda babicuyishamo bakabyima umwimerere wabyo ariko ubundi ntacyo bidutwaye gukorera Imana njyewe ntekereza yuko mu mishinga yanjye ngomba kuzarangiza nibuza ngeze ku rwego rwa profesor ariko ntafite umushinga wo kuba nzajya gukorera ku wundi musozi atari uyu wanjye uyu ni wowe gupfira ubwo n'ubuzima bwawe ni nabyo bitekerezo byawe ndakukubaza ikibazo kimwe wakuze wumva uzakora ibindi bintu bisanzwe waba wakora ibindi bintu ariko uza kwisanga mu mwamagaro bitewe n'ababyeyi nonaha ushingiye ku burambe umaze muri uyu murimo washishikariza umwana we gukora uyu murimo cyangwa wamubwira akajya muri banki wabigenze ute so natangiye mvuga yuko njyewe hari ibintu bimwe nari ndi kureba suko nangaga uyu murimo ahubwo narebaga ingaruka z'abawubamo nkabibona ko ari ibintu bidafite sense bidafite umurongo bidafite icyerekezo ariko uyu munsi ahubwo birakwiye yuko buri musozi wose ugira abawupfira ugira abagomba gutanga ibitambo byawo n'uyu musozi ugomba kugira abagomba gutanga ibitambo by'uwo musozi kugira ngo ubashe kugira ubuzima ubashe kubaho first born wanjye yitwa Yanisi uyu munsi ndacyamuburana na mama we we nawe ntabwo abambwira ko yaba pastor ariko nange ku giti cyanjye hari ibintu ngenda buriya naramubwiye ngo noneho nge nawe uzarusha undi kumuteguro azamutwara rero nawe ntago arumva yuko nyine uwo mwana wanjye nawe yakorera ku uwo musozi ngo twese ariho tujya abavuga ngo nawe yakora ibi nanjye ariko ubwo nyine bizatiruka ku bigendanye n'icyo umuntu amuteguramo ariko ku cyifuzo cyanjye nyamukuru kandi nzi neza yuko Imana izanshyigikira ariko ubu nawe umuhamagaye yakubwira ngo nanjye mfite ibindi numva umwana wanjye yavamo ku mpamvu nyinshi zitandukanye kugeza no kuri uyu munsi umurimo wa gipastoro ni bimwe nigeze mvuga abantu ntibarawumva subona ubwoko bw'imodoka ngendamo wenda sitwagiye kuyikamera ariko uyimbonyemo yumvamo yuko impamvu ugenda mu iyo modoka ngo ni ukubera yuko ari amaturo me iraciriritse ugereranyije iraciriritse ariko kuko ayigenze muri pasiteri abamama pasiteri n'abapasiteri barambirwa n'inyuro inyuro zo kuri wa musozi izo ni imvune zo mu muhamagaro izo nyuro za buri munsi yabaye mama pasiteri wafashije ntago abyumva nko kumufasha yabaye umupasiteri iyo nk'uko umusonera ubona wambaye neza uri gusa gutyo ukwambara ku gakaruvati ugukubisa amaso haravuga ngo ntubona amaturo yacu ari kuri gukora ahantu uri umupuranto
ukambara gutyo ntibigira icyo bibatwara ariko kuko ugize icyo ugezeho uri kuri uwo musozi benshi birababangamira rero ibyo ni bimwe bimwe bigenda binkarijinga bibangamira abantu muri wa muhamagaro bigatera abawubamo aba ngo harya uyu muhamagaro ibi bintu mbamo reka njyewe bimbangamire muri ubu buryo ariko sinakifuza kugira undi mbiraga ahubwo ariko hari abantu bagomba kuzahindura iyo myumvire kuzahindura iyo mitekerereze tukazageza abantu ku rwego bumva yuko ahubwo no kuba umwungeri ari akazi nk'akandi urumva rero umukozi w'Imana ufite ibintu byinshi byo kuvuga ufite n'amateka menshi kandi akomeye wagiye ucamo n'umuhamagaro ukomeye mu muryango anagira ngo niba unyemereye nzaguha umwanya na madamu muzane mutange ubuhamya abantu bakeneye kumenya ubuzima bwawe nyirizina kuko kugeza bugingo n'uburu umuntu w'umukoreshwa n'Imana muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo abantu bafite amatsiko kumenya ubuzima bwawe unyemerera duse nk'abahinira hanga maze nkubaze si je nyirizina icyo twaye tugendere ngo tuganire icyo nshaka kuganiriza urabona nafashe igihe cyo gutekereza nge nabibona muri society nyarwanda ndetse wende birashoboka ko no mu mahanga bibaho ugasanga umuntu umusore ahisemo umukobwa ariko yamujyane wabo bakamwanga cyangwa se umuryango wabanye n'undi neza bagashaka gushyingirana abana babo ariko umusore akavuga ati gero umukobwa simukunda gute wowe ubona ninde ufite uburenganzira aho ngaho ninde ufite ububasha na ni famiye cyangwa se n'umusore cyangwa n'umukobwa ubibona ute muri iminsi ya none kubyinjira no mu itorero rimwe n'imwe turabibona n'abakristo bikababaho wowe ubibona ute cyangwa wabivuga iki bibiri bivuga iki mumwigisha byivuze uvuze hanze ugaruka no mu rusengero ubwo wenda urabihuze ni turagerageza kubikomba ininga dushaka uko byaza kumvikana mu buryo bwiza turahongera tugaruke kwiyongingo uri kuvuga igifite ikipfana n'umuco yego nuburi gusoma amagambo y'Imana aboneka ni mu migani mu migani 19 Migani 19 umurongo wa 14 haranditse ngo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi yego ariko umugore witonda amuhabwa n'uwiteka iri jambo utararisobanura jaza kutwereka ko famiye ku mugore nta ruhare bifite n'umusore ahubwo bivuye ku witeka yego niko bivuze ndabihamya impamvu ndisomye yego hari impamvu kungingo umbajije yego ndi buyigarure kuwiteka yego bigendanye n'umuco wacu wo hambere famiye yaricaraga twemeranye yuko bibiliya yongera ikavuga ngo inama umuntu yigira niye kugitiki ariko final decision koma imyanzuro afata niyo uwiteka yego mu gihe cyo hambere ntago Imana ibasha kugaragara ubundi ku buryo buri physical appearance ngo uyirebe ariko Imana ibasha kugira hinyura mu gihe cyo hambere byasabaga Imana yuko ibasha kunyura muri baba byeyi muri wa muco twari dufite yuko umuryango ari wo wicaraga ugafata umugore ikamukuzanira byasabaga Imana ko izakoresha wa muryango kugira ngo umushinga gufiteho usohore binyuze muri baba byeyi yego bitewe naho iminsi igeze konge tukagaruka tukagenderaho iminsi igeze choice y'uyu munsi kereka abantu bafite imyumvire yo nakita ko ishaje choice y'uyu munsi ifite cyangwa amahitamo y'uyu munsi afite umukobwa n'umusore sitwirengagije intervention y'iyo miryango ariko imiryango iki igifite iyo myumvire nuko yaba ari ya mbere ariko twongere tugaruke role y'ababyeyi yego bibiri yivuze iki nubwo nabwita niba nayo ubwayo ntago bakiyishyitse yego iravuga ngo urugo n'amatungo umuntu abihabwa n'ababyeyi yego uyu munsi niyo role ubwayo sinzi icyatuma ujya no gusara cyane nicyo bibiri yugusaba ubwabyo ntukicyuzuza ikitwa urugo n'amatungo
musonera yagahawe urugo n'amatungo wakabihawe ubwabyo n'ababyeyi na muzehe muzehe niwe yaka ariko uyu munsi uyu munsi uyu munsi inzumbamo ntagari yanjye iyo kwezi gushize ndayishyura nukuvuga ngo urugo n'amatungo nabyo ubwabyo ya responsibility ndacyari mu mbaraga z'umuvumo mwizi imbaraga z'umuvumo mfite umushinga wo kuzivana ku muvumo kandi nzi neza yuko mu kuvugana n'Imana hari icyo yabimbwiyeho nkanawuvana no kubankomokaho yego kuko dabora abantu babanje babyumve bataza gusa nkaho bandasa amabuye ubundi kuba hari imikurire twakuriyemo ivuga gute ngurukwavu iyo rukuze rwonkabana simfite ibitekerezo yuko abana ndi kubyara nzabaraga kunyonga ko nzabonga ko bazantunga ko bazambeshaho bibiliya yongera kuvuga iki iravuga ngo umuntu mwiza niko mu migani havuga ndumva ari karindwi umuntu mwiza ngo araga ibizatunga abuzukuru be nukuvuga ngo iyo ubaye mwiza nta nubwo ugarukira ku mwana wabyaye ugeza ku buzukuru yego ukabavuga ngo harya buzukuru banjye bazabaho gute niba umuntu ari kwibaza ku buzukuru wowe nuwo wavanye mu nda ukaba ntacyo umwibazaho ni ikibazo kandi aha hantu benshi bakunze twagiye tuvuka muza abantu bitwa baharera Imana bene uko bakwepaga responsibility inshingano inshingano y'umubyeyi nuko ashinzwe guha umwana urugo n'amatungo ikigendanye rero no kuvuga ngo umufasha umukwiriye umufasha umukwiriye cyangwa umugore mwiza umugore witonde azakomoka kuwiteka so iyi ni inshingano yaho ntagari y'ababyeyi ni inshingano y'Imana mbere yanyuraga kuri ba babyeyi ariko uyu munsi iri kunyura muri wa musore muri wa mukobwa ariko kamvuga ibi mu buryo bwihuse hari ibintu bikenerwa mbere y'umugore yego musonera mbonereho nawe nabikubwira hari ibyo ukeneye mbere y'umugore mbere yuko ushaka kujya gusaba Imana umugore ndakamvuga ibintu nka bitanu akwiye kuba yujuje kuko ntago iyo ujya gusenga Imana uyibwira ikintu ireba ngo ninde usaba ni ikintu gikomeye wenda nibiba ngombwa nakakigize ukwacyo ariko usaba Imana imenya ngo ninde usaba uyu usaba umugore niwe ukenewe yego kuko hari ibintu bitanu ukwiye kuba wujuje mbere yuko ukenera umugore kagira inkuru uramutse utabyujuje rero waba wasimbutse icyambere n'uburi gusoma bibiliya bigaragara yuko Adamu ntago yari ahabonye Adamu yabaga mu ngobyi iyo bavuze umwimerere etymologiquement ya Edeni bivuga gukinguka cyangwa open the door gukinguka kw'imiryango hari ahantu Adamu yari ari hari aho yari abaye hazwi yongera kugaragaza Edeni nka presence y'Imana ikintu cya mbere ndibu bivuge muri ubwo buryo bubiri ikintu cya mbere umuntu akeneye ni ukubaho mu kubaho kw'Imana uku kubaho kw'Imana kwari gushingiye muri Edeni mbere y'umugore hakenerwa Edeni kandi Edeni yawe si ngombwa yuko ingana n'iyanjye ariko ikwiye kuba ihari reka mvuge iki ngiki umusore wese ubi wabo uneza amatwi ukabuba kwa so ukabuba kwa nyoko ukirya aho ngaho ntago ukwiye umugore ntago ukwiye kwa umugore warakwihanangirije ureka gusabira umugore mu kirambi wanyu ntagakenerwa uba kwa so oya hakwiye Edeni eda nubwo Edeni yanjye itangana n'iyawe nubwo kabagato ariko ikwiye kuba ihari ngane indirimbo ziba ziriho zigendanye na generation tuba turimo ngo tukaba mu giti nk'inyoni ntago urugo ruba mu giti nk'inyoni rugira Eden rugiraho ruba twagiye dukora amakwe menshi umuntu agakontributinga ngo umuntu abone aharyama ngena nemera yuko uramutse utari ufite aho uryama
icyo gitekerezo ni uvuze ngo wagiye kuyisaba Imana simbigaya njya numva abakozi b'Imana batandukanye batanga ubuhamya nk'ubwo ariko bajya bamenya ko badeviye bibiri Adam aba muri Eden mbere ukenera Eden mbere yo gukenera umugore Adam yo gukenera umugore ya habanze Eden mbere y'umugore abana icyo ahandi cyo bacyumve neza sinari mfite umushinga wo kugira bo nsenye ariko ni icyo mvuga ni musoma itangiriro igice cya kabiri baze guhera wenda umurongo wa 15 wenda reka nsome uyu murongo wa 15 wonyine kugira ngo ibintu byose nshaka kuvuga ikitwa urugo umbwiye rufite kataloge yego iyo umuntu afuguze telefoni ayisangamo kataloge rero nyiri gutangiza umuryango yatanze kataloge yawo icyambere Uwiteka Imana kabiri 15 ijyana umuntu imushyira muri iyo ngobyi yo muri Eden ngayihinge ahingira ibirimo ayirinde Uwiteka Imana iramutegeka iti ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujyurya imbuto zacyo uko ushaka ariko igiti cy'ubwenge kimenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa umurongo wa 18 title cyangwa titre haranditse ngo Imana irema Eva niki nari nshatse kubumvisha ibi bintu ngiye kuvugamo hano ni mbere ya Eva yego biza mbere ya Eva Adamu yabaye mu ngobyi nta Eva uhari icyo ni kimwe afite ingobyi ari afite ingobyi icyo cyambere wahereyeho icya kabiri nshaka kuvuga niba mwankurikiye nimuba muri gusoma yamuhaye responsibility hano munsi ya 18 yamuhaye hakenerwa icya kabiri kitwa work akazi yamuhaye akazi nanone mbere y'umugore iramubwira ngo iti ibintu byose biri muri iyi ngobyi amazina aka nakazi musonera ubu nkubwiye ngo wite nibuze amafi yo mu nyanja amazina umenye ubajije umurobyi akakubwira amazina y'amafi watu mutwe ubwabyo bakubwiye ngo wirirwe wita amazina naha mu Rwanda tugira umunsi wo kwita ingagi kubera ko nakazi ariko babyatura barabanje kubikora kera kuko ntiwazita gukanya niwagiye ubangire ni runaka nakazi cyo nari nshatse kuvuga wibaze uyu munsi ikimpamvu twiceye ku intebe tukayita intebe nakazi umuntu yarahawe impamvu tubyita microphone akazi oya ni izina rya kampani runaka kugira ngo ryemezwe nuko haba abantu bicara bakabyiga bakabinonosora bikabona kwitwa icyo kintu kandi we yahawe izo yahawe ubwo bushobozi yahawe kandi uko yise ikintu niko cyiswe mwijuru mwisi ni kuzimu nagenda ntanga ubusobanuro mwumva ko kazi uwo muntu yamuhaye hakenerwa kazi yego mbere y'umugore ndasubiramo icya kabiri gikenerwa sinshigikiye wenda hari abakobwa bacu usanga baririmba ngo abasore bariho ariko nta kashi ngibyo ntacyo uvuze imbere y'inkumi abandi nabo ngo abasore bo mu mujyi nimuze tujye kurambagiza mu cyaro kuko mu mujyi birakomeye ibyo byose nakabishakiye ubusobanuro ngenda mbitangaho kuko byose mbitekerezaho ibindi ariko abantu bakwiye kumenya kudakwepa inshingano icyo ni kimwe icya kabiri no kuvuga ngo kuko ntacyo afite nabyo no gukwepa inshingano ibyo byose mbigendana mu cyo bita responsibility cyangwa mu nshingano umuntu abasha kuba afite Imana yahaye Adamu akazi mbere y'umugore yego abantu babyumve umukobwa nujya kumurambagiza nyamfite madamu yari yabanje kunkatira naza zabibabwira ariko yarambazaga ngo mind ye niyumvaga ka karakazi ntago yabyumvaga ahubwo yanandangiye ahantu akazi ndange ndahakana namwanga ariko mfite ako nkuru ariko ibitekerezo bye ntibyakumvaga nk'akazi ariko si mu preming birakwiye yuko utekereza gushaka akwiye kuba afite akazi ahubwo nuko njyewe numvaga nkarimo ahubwo nuko atakumvaga nk'akazi icyo ni icyambere icya kabiri icya gatatu bibiliya yacu y'ikinyarwanda ariko ndagerageza kubikombayininga n'izindi ndimi ntihagiriwe abo bibangamira
ni kandi n'ababagize umugisha wo kugura ama smartphone cyangwa bakajya kugipima abasha kuba ku ma YouTube ntambwire ngo ntago yize yaba yarayibonye se gute ahubwo kwiga n'ukwigana ubumenyi ho n'ukwimenyereza kwiga n'ukwigana ubumenyi n'ukwimenyereza twagiye nyere rero numva ko yaba yarize mu magambo make ahubwo isi n'uki ifite ibintu ishaka ko wiga bo bakashaka kukumvisha kutize oya ntago bishoboka ubu nuko abantu bafite ibyo bashaka kugutegeka ngo wige ari kubundi warize iyo umuntu kwiga n'ukwiga niyo umuntu aje ashaka umurinzi ashaka umuntu wize nyine ibigendanye ushaka umutetsi ashaka wize guteka ntashaka umusemuzi ashaka wize urwo rurimi n'ikingenzi k'abantu banagera ku iyo revo yo kutumva yuko utize ibigendanye n'uko utekereza atize so reka noneho nkomeze icya gatatu nshatse kuvuga ni ijambo yavuze ngo uyihingire uyihingire mu cyongereza ni cultivate cultive mu gifaransa cultivate uyihingire guhingira ikintu reka ndagerageza kugisobanura mu buryo bwiza ni ikintu gikenewe kugira ngo umuntu ashake urugo guhingira ikintu reka ngisobanure muri ubu buryo ibi guhingira mu kinyarwanda abantu bazi gufata isuka ugakubita gutya gusa mu mwimerere etymologiquement yari no jambo ukarijya deep ni ugufata ikintu kiri raw material ugihindura final product ni ugufata ikintu kiri matière premier ugihindura produit fini ni ugufata reka nsobanure muri ubu buryo ntago imana yatanze ameza yatanze igiti igite abantu bagihindura igiti ni wa ugihindura ameza ntago imana urarebya ibi byiwuma bibashije kubona ahangaha ntago imana yatanze akameza ko mu cyuma cyangwa metalike nka ziri yureba ahubwo yatanze icyuma yatanze amabuye itanga amabuye abantu bayahindura ibyuma noneho niki nshatse kuvuga ntago imana iguha final product iguha raw material ntago imana ikora abantu bumve yuko cultivate atari umuvumo ahadamu ntarakora icyaha ntago ingobyi nziza ntago imana iyiguha itafite icyo wongeraho ni ingobyi ariko ugiye guhindura ugomba kugira icyo uhongeraho iyo cultivate yo kureba igiti ukakibona mu ameza yo kureba icyuma ukabona mu imodoka ntago imana itanga imodoka ku muntu si yamuhaye imodoka yamuhaye ibyuma bizava mu imodoka ni ngombwa ko abantu bamenya ko iyi cultivate turi kuvuga ni ugufata raw material uyihindura final product niki nshatse kukubwira rero niyo nshaka kugera ntago musonera izamuha eshake ikomeye ni uburyo musonera wowe ushaka urugo waba ushaka final product izaguha raw material njye mpindura wowe uhinduramo icyo washakaga ahubwo ni ikingenzi ariko ko musonera amenya iki kintu cyo mbona nka raw material cyavamo final product nashakaga ni ukuvuga ngo niba raw material yanjye ari igiti neko expectinga ko hazavamo ko hari buve mu imodoka kuko mu giti ntihava mu imodoka mu cyuma niho yava nikigenzi kumenya ngo iki kintu imana indemeye ngomba kuba muri we hari mu icyo kintu uyu muntu rero utiga uburyo bwo kuvuga ngo adafite ubushobozi bwo kuvuga ngo ni gute iki gihumbi cyavamo icyatanu ni gute iki kintu cyavamo ikindi naragera mu rwego nawe rwo gutunga umugore kuko n'umugore ushaka ntawe uhari uwuhari niwo uzahindura uko ushaka kandi subiremo byinjiraho niho ushaka none umugore wawe ushaka kuko abasore bambwiriyeho kandi nanjye ndimo abasore benshi bahura n'abakobwa benshi batandukanye ariko akagenda abenga ngo ntameze nk'uwo ashaka ndashaka kuvuga ako kantu yinjiraho hantu kuko bene data baraye mu makorosi arareba umuremure ndashaka umuremure ari kuvuga amagambo make uraravuga cyane ndareba umuremure ariko nanone cyangwa se mugufi ariko wize cyane natekereza ko ushobora kumubyazamo ayo mashuri akaba yanayiga n'ako kazi ni wahita mubonamo ibyo bibazo ndacyagaruka kuri cya kindi bita gukwepa inshingano ahubwo banza umenye ngo
iyi ni matière premier nzahinduramo produit fini kuko muri cultivate reka ngo hurugero madame wanje mushaka yari afite ibiro bya 42 anatwite turi hanaha aha ku bitaro bya Muhima mu docteur yarambaje ngese uyu mugore umuhoza ku nkiki kuko yari afite ibiro 43 atwite ya 3 docteur biramucanga ariko mu kubyara uwo mwana yamubyaye akwije 64 wiye mpamvu umugore nashakaga raw material yariyo nzi no mu bishop umwe ntavugiye aha twaramuhamagaye tuhurira kuri kameri tumubwira challenges cyangwa obstacles inzitizi dufite hagati yo mu miryango arangije yahisahamagara umukobwa uri final nyirango product eka ariko mbyita ujuje ibisabwa uvuye mu buhindaza na karina A y'umutuku n'urukweto rushinze ameze neza yujuje kriteri akimungezaho nukuvuga ngo yari yaranshyize no ku isoko ntabizi kuko nyimubwira ibibazo birimo yahise amuhamagara ambwira ngo narindi na Jado ngwino madamu yari agitega asubiye mu cyaro ngo yahise amurikira nukuvuga ngo yari agitega asubiye mu cyaro mwari mwarabanye mwari mutari oya nyine yatwari tutarabana ndi kumwereka ngo muramweretse bishop wo kumfasha arangije ahita anyereka yuko uwo muntu atahura n'urwego rwawe harundi wagezeyo harundi nyine uwo mukobwa yakoreraga ikigo gikomeye hano zingombwa yuko mugarurukaho ariko yahise amuhamagaraza vuba na vuba aranyitaba kihagera aramubwira uti ngenda kuzi ujyuza ku kigo cy'iwacu tugira umwanya wo gusenga saa sita turangije akazi atangira gusa nkaho nyine urumva bari abantu bagiranye ikiganiro njyewe ntanabizi noneho rero niki nari nshatse kuvuga uwo mukobwa mwitegereje nsanga yujuje physical appearance yari abyujuje ariko ngenzuye nsanga ntekereza yuko nta n'urucyo nagombaga kubusa nkaho nkoraho cyane ariko ubwo iyo mugezi nari busange hari byinshi wenda ngomba gukora hejuru yewe ariko si icyo nabashije gukwepa ariko imyaka njye nari maranye na madamu imana niga mu wa gatatu secondaire twicaranye ku ntebe ni imana yambwiye yuko azaba madamu ubukwe bw'uko bwaje gupfa ubwo nitumuzana azabibabwire yapanze ubukwe nanjye mpanga ibyanjye maze kumenya ko yatangije imishinga nanjye mpanga iyanjye korari nje nyakire twirengagiza nari nirengagije ndavuga ngo niba imana yaratubwiye ibintu akaba yabiretse singi uzasigara gutyo ariko imana yarangije ibisenya ubu niwe turi kumwe uwo imana yavuze uko yari yaramumbwiye icyo gihe niko namubonye ariko niki nari nshatse kuvuga uwo yari raw material yanjye urumva ibiro yari afite nantu nari ndi kumuvana uyu wari kureba yari gukwepa inshingano iki kibazo abasore bagira akwepa inshingano cultivate ni cyo uyu munsi madamu ari mu biro ngira ngo 90 ubwo ni mumubona wenda simbiheruka ariko ngira ngo 90 byaba byarageze ni ukuvuga ngo yaba yari kubye kabiri n'imisago kandi na nyuma yaho yaje kumubona aribaza uyu ni uyu ariko wa mu bishop yaje kumbwira yarayambajije ngo ubusa uzarya amagufi kuri imbwa ariko muri raw material nari mbizi ko kunanuka kwe kwiyongera nari mbizi ko ibi kibazo kitakabaye ibiro nari mbizi ko ikibazo kitakabaye ubu uyu munsi ahubwo muri cultivate kuko nakunda ibiro bingana gutyo uba hari nawe wenda ari buze gukurikirana ibi ngibi namuguriye ikabutura yari afite amatiriningi ngeze wamugurira ikabutura amugurira niki kugira ngo nkore cultivate ngabanye ibiro mbigeza ko mbishaka ntabwo ngomba gutuma utwe mvuga ngo madamu ngo yagize gutyo oya mujijishe mugurira ibimeze nk'ibyo umubwira uti shere tujye mu kwiruka ugabanye bya biro umusubize kuri taye washakaga iyo byitwa cultivate ni ugufata ikintu kimeze ukuntu ukagihindura ukuntu umugore ushaka abadahari icyakoze imana izaguha uwo wahindura uko ushaka nujya gushaka imana ikaguha umuntu aba utabona nta cyongereza azi kative hingamo umujyana mu ishuri rizima natakivuga uzangaye nanjye nize muri systeme francophone nanahinguka muri Mont Kenya bwa mbere twahingutse turi barindwi baravuga ngo next week we have a cat bavuga cat nkumva injangwe simenye no najya kujya ku ishuri nkasanga abantu bari concentre ngo ntuzise ko dufite cat
nge ariko kati icyongereza cyanjye cyambwiraga ngo ninjangwe mpongera nk'intervene ibi mvuza babashije kuhiga mu gihe cyanjye nkirahinguka ndumwe mu bantu bahateje ubwega kubera ko nasubije igifaransa n'icyongereza bambaje ndababwira ngo nge nta tangazo ribibuza nasanze ni mwiyaranje mu nkosore igihembwe gitaha ntabyo nzakora ariko suko ntaryo nahasanze yari mekanisme de defense nashakaga gushaka icyongereza cyo kukivuga nkumva kirabuze ariko uyu munsi muri maîtrise nayize online ibyinshi nibyo twize tutahura na mwarimu nago nasabaga umuntu uze gukora intervention kugira ngo ibyo nizemo abashe kugira ida n'uyu munsi byombamo muri doktora nibiki ni mwurwo rurimi rw'icyongereza niki cyabaye cativate n'umugore ushatse niba hari icyo utabonamo ariko ukabona afite raw material cativate kuyihingira icyo ni cyagagata icyakane icyakane umuntu akwiye kuba afite nabwo mbere y'umugore umva icyo bibira yavuze imushyira mu ngobyi ingayirindi kurinda subona iki gihugu turimo hari ikintu bamwe batabasha kumenya ariko niyo reality iki gihugu umushinga ukomeye w'iki gihugu si ukukibamo no kugikorera ni ukukirinda niyo mpamvu nuba kuba nge nababwiye ko nagiye muri diplomasi hari muri intelligence ni general hari icyo bita external na internal na migration ziba ziri gukora uwo murimo ugendanye no n'uburinzi bw'ibyo wenda utanabashije kureba ahangaha aho hantu hagenda imbaraga nyinshi zitandukanye ku gipimo umuntu atabasha kumva ariko niko bigenda buri gihugu cyose kiba kizi iki kirusha intege iki kigira gute ariko bituruka kuri uwo murimo wo bita kurinda uyu mushinga rero mbasasira inzobe n'abatari babizi kurinda iki gihugu nibyo bikomeye kuruta kukibamo no kugikorera kukibamo no kugikorera bishobora kuba byoroshye Adamu Imana iramubwira uti iyi ngobyi uyirinde ako Imana imucika atayibaje ngese ko ari wowe mukuru iyi ngobyi nzayirinde iyo umuntu atarebye neza icyo ubashije kugeraho uyu muco witwa kurinda abantu benshi bagira ibintu byiza ariko security kanga uburinzi bwabyo bikanga ni icy'ingenzi yuko Imana mbere y'uko ubundi guhurugwa ikwiye kumenya yuko ibyo bintu bitatu yabwiye Adamu bishoboye ba muri iyi ngobyi yikorere yirindi ni ukuvuga ngo ukwiye kuruba gutunga urugo ukarubamo hari n'abantu bashaka kurutunga batarubamo icya kabiri ukarukorera icya gatatu ukarurinda abantu benshi noneho bo kurinda n'abagerageza usanga barukoreye banarubayemo uburinzi ukagira ngo ntibumurebe urugo rwanjye ngira undi mushinga witwa kururinda mu kururinda ngira ngo mu mateka muzi hari na gahunda mwagiraga ku wa gatanu nababwiraga ko gahunda yo ku wa gatanu mu gitondo iwanjye ntihaba mba ndi muri ako kazi uri mu rurinda ntarurinze mu nshingano mfite nabyo birimo sino ujya wibaza ikiganiro inzoka yakoranye na Eva kugeza ahimukonvenka kurya Adamu yarari Adamu tagiye guhaha Adamu ni muri Edeni yuzuye Adamu kugira inzoka irindi igera ikonvenka umugore washatse Imana nako yaguhuzaniye ikaguha yarari iyo ni point yindi kurinda ni icy'ingenzi k'Imana ikubonamo umuco wa protection w'ibintu urabikeneye mbere y'urugo kuko sizaguha abana butaza agaciro k'umwana umwana akenera uburinzi twebwe twatojwe kumva nk'ubu ngubu ngewe ibintu naje kwigamo nibyo wigeze umbwira iyo ntagira papa wanoje kumva Imana hari aho nari bugere nkamere nk'umuhakanyi ariko nagize umugisha rya bindi bibiri ivuga ngo menyereza umwana inzira akiri muto ngewe nkwije imyaka ine nari ntangiye kwerekwa mu myaka ine hari abantu bo muri karitsiye iwacu babizi naje kubwira umuntu umwe wo muri karitsiye wo bitaga Karinda naje kumubwira yuko ngo narose bamukubita inyundo mu kazi
urumva papa kubera gutangira kwinjiza na ba mama kutwinjiza mu bintu byo gusenga nagize umugisha ngiye kumenya Imana itari y'ababyeyi kuko bankundishije gusenga mvugana nayo kubera ibyaranze iki gihugu cyacu nyuma ya genocide hari abana bo kwa mudogo baje turabana kandi bafite imyizerere itandukanye n'iyacu so noneho rero bazanye iyo myizerere y'iwabo n'iyacu ubwo wenda byazaba ikindi kiganiro ariko ugutozwa kubaha Imana no kugendana nayo n'umwanyi wacu baduhaye wo kushaka mu maso y'Imana byabaye uburinzi bwanjye bw'uyu munsi so niki ngenzi uko menya nange ngo harya ni gute bibiri iri crere ngo mbese wananiwe mu rugo azabasha utitorero umukombe nibishoboka mu rugo byanze niyo mpamvu nange uwo munsi mu haraha abantu nagaranda gushaka hanga nkamubwira utari ku uyu munsi unshaka ca kuri mabuje abari umunsi wo kurinda ni umunsi wo kurinda urugo no kugenzura kureba ibyaba byarangiritse n'ibisigaye so icyo ni cya kane Imana yahamagariye Adamu icya gatanu abantu babimenye yuko Imana ivugana na Adamu Eva nta wari uhari abantu rero bakunze kubreminga cyane ngo Eva ngo niwe nyiramahano oya Eva niba yarakoze ikosa karenga karya birengagiza rya kosa rya mbere ryo kurinda icya kabiri Eva niba yaricaye akavuga ngo ariko ibi bintu uyu mugabo yambwiye ari seriye reka aryaho arangize uti reka mushyire ndebe kuryaho Adamu ntago Imana yari yaramubujije yamujije umugabo oda yico Adamu yavuganye n'Imana nicyo yagombaga gushingira abwira Madamu Butisheri watinyutse wabitinyutse Imana yarambujije ariko niba se yaragiye gukora verification akajya kubona nawe arabyahiye ehe tubasanga wa mugabo atari seriye nyine anakibyahira nibwo bamenye ko bambaye ubusa nibwo batangiye bihana batangira kwinjira mu ngaruka niki nshatse kuvuga ngo Kevin nta kintu byari kumutwara kuko ntiyarazi iryo hame iryo hame wasangaraje kuverify ariko koko niki ngenzi rero abagabo banega amatwe umudamu wawe niba ukibyemera ukemera icyo bibiliya ivuga ni umufasha w'inzozi ni umufasha wa vision hari ibintu ukwiye kubanza kuba uvuganye n'Imana ngo umenye ko ukeneye umufasha wabyo niba nabihari se ntabwo kuba muri presence y'Imana gushaka sirari reka nanabwira abantu umugore nta marirari irari irari ugomba kurimarwa no kuba muri presence y'Imana kubera yuko reka aho wenda mirengagize ntabwo gushaka umugore ari irari si ukuvuga ngo ndumva umubiri wanzengereje ngo niyo mpamvu nshaka umugore kuko umubiri wese yazengereje ntashaka umugore irari ntirimarwa n'uko umuntu yashatse umugore wese niryashize n'abashatse icyo nicyo narinjatse kuvuga nawe uranabazi benshi babashatse ntirishire n'ikigenzi yuko ahubwo umenya ngo umugore nshatse aje gushyigikira inzozi niba nta kintu cy'inzozi ufite ushyira imbere y'Imana harya urashaka umugore ngo aze kugufasha iki kidahari kugufasha se urashaka ngo agufashe ikintu kita so hakenewe kuba hari icyo wavuganye n'Imana hakenewe inzozi uvuganye n'Imana bigatuma ukenera umugore wo kugufasha mu magambo make kuri ya point wigeze umbwira mu magambo make iyi Imana iri kujya ahantu Imana iri kunyura uyu munsi nigeze mbivugaho si ku babyeyi inshingano zabo babyumvishe ahantu Imana iri kunyura uyu munsi turi kuvuga inzira yashizeho iri kunyura kuri wa musore cyangwa kuri wa mukobwa naho ngaho iri kunyura ariko nabwo abantu baze kubyumva neza ntaga umugore Adamu yamukuye inyuma y'ingobyi nujya gushaka hirya y'ingobyi uzamenye icyo ushatse bisobanuye mu kinyarwanda cyiza kuko harimo abantu baba batumva urwo rurimi Adamu yari ari mu ngobyi abantu bazirikana ko Imana igusangisha umugore mu ngobyi ntabwo uvuga ngo antuka ngo nzamuhindura nta mwana w'umuntu uhindura umuntu amubera impamvu yo guhinduka nta mwana w'umuntu uhindura umuntu amubera impamvu yo guhinduka muri make nari yoroshya kuyagahinduke nkawe reka ntange ubu busobanuro nta mwana w'umuntu uhindura umuntu aramubera impamvu yo guhinduka
musonera nunyicaza ni nacyo kibaza abantu bagira especially twebwe bwo ku musozi w'idini iyo nkwicaze mba ngira ngo uhinduke ibyo narindi kukubwira ariko iyo nkwicaze ubundi nkwiye kumenya ngiye kuguha ibintu ushobora gukoresha ubwenge bwawe wakumva ari byo ukayoboka utakumva ari byo ukabireje none iyo ubwiye umuntu ngo gutya na gutya hari igihe ugira ngo ugiye kuba na mwuka wera wo kuza kubimwemeza inshingano yawe niyo kuvuga choice si yawe abantu nibamenye uburenganzira bw'umuntu kizinzira ebyiri urahitamo nusoma amakuru y'uwo bita Rasheli cyangwa Recho Bibiliya avuga ngo Rasheli yanga guhozwa na kuvuga ngo yanga guhozwa uzi icyo bivuga ntiyabuze umuhoza ariko bamubwiye utihorere no bibuka Imana ibwira Kayini Kayini ibyaha byita ugatugiye ku rugi ku mutima wawe ariko choice ni yawe wari ukwiye kubitegeka noneho rero nujya kubwira umuntu wishaka kugira ngo umwemeze ahubwo umuhaye ibituma ahinduka nugirirwa umugisha arumva ari byahinduka ariko wimupreminga ngo ntabwo byakagenze gutya ni nako kurera kwacu gukunze kugorana siwumvishe ndi kuvuga nkavuga gutyo sinzafata umwana wanjye mubwire ngo umva wa muhungu utabaye umwungeri twaserera oya nzagerageza ariko choice y'uyu mwana wanjye nukumuha choice uburenganzira bwe hari ibyo nzagerageza gukora ariko murekurira amahitamo iyo ufashe umwana azarangiza none azuza ikintu kiba iyo uteye gutyo umwana agira ibyo akora kuko udahari kabanga ubwa muze ahari ni ikibazo ariko nabadahari nzakwereka byitwa ngo guce ikiziriko azagicira azakumara ahubwo muyeranje ushaka uburyo ugenda umwigisha buri kimwe ariko murekere choice niba amaze kwegera hejuru namwe twibwe tubwira nibi turi kuvuga uburenganzira bwo guhitamo icyiza n'ikibi niko Imana yaremye umuntu kizinzira ebyiri imbere yawe ariko ntiyamufashe kugahata ni choice yawe reka ngusasirize subona musoni uko duhuye no mu minsi yashize twarahuye duhuye unganiriza umbwira ngo mbwira amagambo y'umugisha ugira gutya uzi yuko indani ari amagambo mvanamo nshatse navanamo na yagutuka kuri nyoko ahava ibitutsi byagutuka kuri nyoko ni naho hava umugisha ni choice y'ibyo nsohora yego ni njye uyifite naga abantu babyumve amahitamo nayanjye jatu uri kuvugana nawe unzi n'umuntu uhura nawe ukagira gutyo unshatse twahura n'abayundi ubu muri nge hano harimo imbaraga za gutera igipfunzi kuba nakiguteye ni choice yanjye uko nabuze imbaraga muri make amahita mureyemera ko agomba kuba uyu musore cyangwa umukobwa naha mahita mari naho ngaha niyo uri kubwiha imwana inama ukamugura uti rero mwana wanjye bigeze gutya gutya na gutya wishaka gufata umwanzuro wa wa mwana yego Siwa uzarubamo pastor nizenzitizi abana babanye muri mu gusundikwa na family mu gupushingwa n'imiryango bo batahise ibyo bintu uwo muntu batamukunze cyangwa nizenzitizi cyangwa nizengaruka ushobora kuvuga zishobora kuza mu rugo inzitizi ziri mu buryo bubiri ariko reka mvuge kuri iyo nzitizi ya mbere ubashije kumbwira iyo umuntu agiye kubaka urugo ukwiye kumenya ngo ni hehe ngiye iyo ujyaho abantu batazi babazi ko wayobye yeranje ugereyo kugira uzi ko wayobye amenye ko utayobye naho nugarukira mu nzira niba ndi bubyivuge ngo kazi yako huye emezanya n'umutima wawe mu nama zitandukanye wafataga ufate self determination uwo uri kumbwira ku muntu sorry ntabwo nkuce mwisha ariko uri kumbwira ku muntu wihitiyemo ndavuga uwo bahitiyemo ndavuga uwo ababyeyi bahitiyemo akavuga bati genda usanga uriya ntuzashake uriya ntabwo tumurira si uwo musu w'iwacu nshaka uriya noneho bakamuhitiramo akisanga muri urwo rugo niziye nziti nizenga nibiye bibazo ashobora kugiramo muri urwo rugo ni nemera yuko base fondasiyo y'urugo nkuko bibiliya bivuga fondasiyo y'urugo intango y'urugo fondasiyo ni urukundo ariko sustainability gukomera kwarwo ntagarirwo iyi nzu turimo iyi studio turimo ifite fondasiyo ariko ntago turi gukorera muri fondasiyo kansobanurike urugo
ntirwabaho nta fondasiyo. Fondasiyo y'urugo n'urukundo. Ariko gukomeza kurugo n'ubwenge. Wenda reka tubibaze Bibiliya nsoreza. Ibaze dusoreza ha. Dusoma amagambo y'Imana aboneka mu gitabo cy'Imigani 24. Reka mere mu rongo wa gatatu. Ubwenge nibwo bwubaka urugo. Kansubiremo. Bibiliya iravuze ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo. Kandi rukomezwa no kujijuka. Kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo n'ibintu byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro. Kumenya niko rubyuzuza. Aha banyumvi ibi bari kuvuga ni sustainability. Intango y'urugo n'urukundo. Famiye ikohereje rero kujya hari nta rukundo. Na challenges zose zizavuka bazaza ngo bazirenge kuko ruriye rugugiyemo hari imbaraga z'urukundo rizatuma wihangana kuko biri ndavuga ngo urukundo rwihanganira byose ariko gukomeza kurugo nanone aha bahumve neza kugira urugo rukomere kugira urugo rwanjye rugire sustainability ntagaruko mfite fondasiyo kuko fondasiyo siyo mbamo rukomezwa n'urukundo n'ubwenge ya ubwenge ngo nibwo bwurwubaka n'ukuvuga ngo urukundo runtera kumenya uwo nshaka ariko umugabo uri responsable umugabo wanaki ibintu byinshi bitandukanye ibyo bizarusenya gukomeza kwa rwarukundo ntagaza ageza kubwire ngo I love you bebe Buri mukora wese ava akagera mu gitondo abari umukozi wa Rwanda Revenue ninjoro ari umupolisi. Ibyo bibiri bisobanure dusoze tubisorezeho. Ubu n'ubu uyu munsi imvura aha iwacu yabyutsigwa. Iki si igisubizo dusubiza madamu. Ngo urabibona ngo imvura yabyutsigwa ngwantuka ngo ibyo mu byihangane ibyo byitwa irresponsibility. Ni ukuba irresponsible. Hari inshingano zigendanye na sustainability y'urugo. Rero ni ikingenzi kuba nabwira madama I love you gusa. Mu gitondo aransoresha navuze ngo mu gitondo abari umukozi. Niba Rwanda Revenue itanga umusoro ku nyungu. Iyo wubatseho usora wungutse utanungutse. Wakoze utanakoze. Baze gusoma Efeso 5:22. Ni inshingano z'umugabo. Sinirengagije aho isi igeze na social media hari icyo bitagende kwita igenda balance gender mainstreaming gender opportunity ibyiciro byinshi bitandukanye ariko ni inshingano z'umugabo gukemura service z'umuryango icyo ni kimwe mumenye yuko mu damu ushatse mu gitondo n'umukozi wa Rwanda Revenue arabyuka soresha niyo wenda nkoresheje iyo mvugo kuko turahi wacu ariko nshatse kuvuga ngo nta mudamu udasoresha n'umugore ukora amafaranga aruta yawe aryoherwa nibuze ubwenge wa mugabo ujye wiyeranje yamukureho najya muri salo umuhe kuyo wa mwambuye uyamusubize umutekinika yaguhereza inama arakuyaguheza nakubwira ngo sheri ndashaka kujya muri salo kwa mufuka iyavuye muri salo mu mafaranga yawe nibwo aryoherwa akoresheje yawe iki ni ikintu Imana yaremye muri icyo iyo ugikora yumva agize protection aha twagiye rero ahinduka umupolisi ati nijoro ntago ubu nuko ukiri umusore ubu abazi cyambere uyibanye na madamu ukwezi kuzajya gushira azinda yawe kuruta nyoko azi ibiryo biguhaza n'ibitaguhaza nutarya ibingana nabyo azakubaza ngo uvuye hese ubwo kubera iki ni polisi ninjoro isaha urangiriza akazi n'igihe cyo kugera mu rugo ugiye gushaka nabimenye polisi ikwiye kuko ntuzongera kurara iyo ushaka polisi ikubaza ngo uri he ku isaha zo kuba hano zageze polisi iragukenera so rero mu gitondo arasoresha nta kivejuru gihari uje wese akwiye kuba abizi yuko mu gitondo uzajya usora nawe ejo bundi ukiyangaje ukavuga ngo Jesu yangaje uzajya usora buri gitondo na ninjoro kandi bya bindi byo kuba wansura nkakubwira ngo uriruka nkujye he ngo buriye uburire c'est fini terminé biba birangiriye aho
ninjoro polisi irakubwira ngo nkubwo ni muhira uri niko biba bimeze. Okay, noneho mu magambo makeye hari izi zitizi zivuge mu mazina kuko ukunda gusobanura ikintu deep ariko abantu nk'ibiye bibazo nta gusenyuka kw'ingo kuko bashakanye badakundanye bishobora kubaho ni itegeko hirya y'inzu idafite fondasiyo urashaka ngihami ihagaze ntibikunda inzu idafite fondasiyo se yahami ihagaze ntago bikunda arabusanse y'urukundo mu rugo rwa rugo ni ihame ry'ubuzima inzu idafite fondasiyo birangira isenyutse ariko rwa rugo rwanyu niba ababyeyi batabishakaga mwebwe mubishaka muzuba ku buzima bukunde si urugo rumwe si rumwe sebyiri iyo abantu bubakanye ababyeyi batabishaka bubwabo biri inyuma y'Imana na bubwabo babifitemo bafite guhuza umutima n'Imana urugo rwabo ruraramba ariko urwo we intervenye na muntu akagusunika hari inshingano utazabasha gukora kubera yuko bagusunitse reka duse nk'abahinira ha ariko utanga inama ku bantu bisanze muri urugo basunitswe n'ubu ngubu wende mwaka afite igitanda cye nundike cyangwa se rukaba rutari rwasenyuka ruri mu manegeka ababo wabagira ihe nama byararangiye byarabaye nta nubwo wabagira ihe nama ndabagaruka ku ijambo riboneka muri Bibiliya icyo riravuga ngo icyo warahiriye ngo naho cyakugirira nabi we kwivuguruza byararangiye kurangiza nkakubwira ngo ahubwo shaka uburyo cyakintu kidahari uhangana no kugihingira kugira ngo kiboneke uko nutagihingira ngo ugishake kigerweho bizarangira bisenyutse. Oya, twagiye tubona ahantu henshi hatari ibiyaga hatari amazi ariko bagiye bayobya amazi tubona amazi arahabaye na bugingo n'ubungubu nabyo byakunda kandi banizere yuko ibi turi kuvuga twavugaga mu buzima busanzwe ariko bidashobokera abana b'abantu kumana birashoboka kuwiteka azamubera umuterankunga cyakindi anakireme gikunde aki creating gikunde hamwe n'Imana izamushoboza kubera yuko irabizi yuko ibya yisanzemo nta ruhare rwe ruhanitse yabigizemo ya urakoze cyane mukozi w'Imana turanezerewe nagira ngo nkwisabira kantu nitwongera kubamagara muzatwitabe navuze ngakani ko kazi nimuduhamagara tuzabitaba rwose umuntu agukeneye kumugira inama cyangwa umufasha wa yakubona te fite telefone igendanwa ni 0788 25 5 8 4 cyangwa washatse gukoresha email ni kurasha@gmail naho ngaho no kuri WhatsApp na WhatsApp yo mba ntanze ibihurira WhatsApp. Okay, Imana rero ibaho umugisha bari budukurikiye nimwegerwa gukora subscribe no gukomeza kugirana ibiganiro byacu. Imana ikomeze kubagura. Urakoze cyane mukozi w'Imana. Yego, muhabwe umugisha. Amen.